yewe nzahuke nibyo da imodoka ye ni rwose nzahuke akabantu batinye ariko nzahuke yambabaje nta muntu tababaje rwose nibyo nzahuke yambabaje rwose rest in peace Pastor Theogene rwose kandi urebe urupfu rwa rwabanje nanone kumukirigita kubone ubundi yarakoze ndi mpanuka yarakoze ndi mpanuka aravunika satani ni umugome none hari itangazo ako sinzi kuri bani cyo ngo ubuyobozi bw'itorero rya ADEPR Kamuhoza wajwe no kumenyesha abantu bose n'abakristo bo kuri iryo torero by'umwihariko ko Pastor Theogene yitabye Imana z'impanuka y'imodoka yabereye mu gihugu cya Uganda gahunda zindi ziri bukurikireho murazimenyeshwa nyuma mwihangane kandi Imana ikomeza basigaye tubanze twumve gatoya tumwibutseho utuntu twe twinshi twa Pastor Theogene nzahuke ariko rero reba kubaho nabi uri muto ukarara mu biraro buryo buzima ariko sometimes arambo bavuga ko Imana itari fair ukabaho nabi ukarya umunsi ukarenzaho umuyaga ukotsa imyungu urabyumva neza none ukagira ahantu Imana ikuzamura ukamuntu w'umugabo ikakududza warangiza utangiye kuryoherwa utangiye gukora umurimo buri kimwe cyose ugahita wewe kabarukiri mutoya gifite antuka Imana itiza Theogene nibura imyaka yindi nka 30 akabanza hari ibintu utaje wibuka hari giye Imana iba hari misiyo yagushakagaho buriya ukayikoruka irangiza yareba ikavuga iti uyu muntu aho yagomba kugeza nahangaha atazawenda atazanagwa akava mu muri atazaharenga akanagwa wenda akava mu wenda akava no mu byizerwa akagwa yes yabati vibe jeka niba gufata rukwita Imana oya nge sinemera gutyo gupfa kwita Imana nago ikeneye umuntu wapfuye kuva ngo umuntu yitabye Imana yavuye mu mwuka nyine umwuka wavuyemo yagize atese nyine kuko tutakimubona yabaye yavuye ku isi atese yagurutse neza muganya ko aruvuze ngo naruhukire mu mahoro araruhukire mu yacyo roho ye hanyuma warihe dore hano nzahuke ikimara gukora accident ya mbere yari mujyanye kuguru eh arabaye nzahuke buriya harya ni hehe banditse ngo iby'isi ni ubusa oya ibyo ejo ni muri simo nababwira ejo bune narimo mbwira abantu yuko tujya kubiri ariko ntitwigira kukiriyo kuko kukiriyo niho haba ikintu cyakaje gituma umuntu yongera kwitekerezaho nibyo bikwereka ko the human beings we are very fake twebwe abantu burya bafite ikintu Imana yaduhaye ubwenge bwose ariko ntitwiga kandi tuba amasomo shaka ijuru cyane rwose ariko ibyo nkubwiye ko Imana ishaka ibyo yari ikeneye yabisuje kandi ati vayo uragahakana uri kumwe n'umuvuga butumwa nza wumve hano nzahuke gato ukwegerenga igikapa kikumereye gute mwana kutamubajije se aho igikapa cyawe kirahari mwana cyagahigwa ubu kubita amandazi ukumva ni sawa ariko umunsi uzambara ino meta mituweli zahita itera mwajya guyikwepa ariko ntuzayikwepa kuri iyo shoroto Ala bakristo tujendana bazanye inkota. Turirimba nabafite inkota. Twegerana meza y'umwami bafite inkota. Baraziza inkota z'amagambo mwana. Fungi kote harimo inkota. Kunja kureba uri umukobwa ngo dore ko gasana n'umugabo akazabona akabara gushimange mbese. Wajurya dance ukabona uruko gaso kavuga ati karabaye na Suzana rerekanwe nkiri kurya dance bari babantu bashimangiwe bagenda nibikomere bashimangiwe by'amagambo na bagenzi babo kubera inkota bagiye babashimangira bajyaga basanga nyabugogo maze gucoma afite dread kunana naracomaga cyo bita gusepfuza man ganje bagasanga shangazi twasigaranye mushiki wa papa bakamubwira ngo imfura zarapfuye ntacyo wasigaranye
kabara mushimangesha nanje bara bakabona nta cyasigaye nyine ni ikintu kiraho kitazagira cyo kimumarira imana yicaye heraho mwijuru icyo babona ko ntacyo kizamara imana ikakibona ahubwo cyabyaye hungu nakobwa imana ikamubona yageze musanze imana ikamubona ari guhindura benshi kugukiranuka ubu nani ubwo ngitega kwa steri ni uguhindura Yes, Agira! Neza. Kanani anagura numva ko. Nakundi. Yeah. Ubuzima no. Mani gate witi stop. Yeah. Can see. Hari jambo ryihumure. Ugiye kumase. Ariko anje rimenye ugiye gupfa. Ahubwo ngo ushaka ugiye gupfa. Rezo buri gutabaza amazi, ugatabaza wagiye utwara amabido modoka yokajya kuvuga. Amazi no. Ayo amazi no amazi.